Ni urunana. Ariko wamvuye inyuma urashaka iki, wa mugore we? Wakoze ibyo ngusaba se, ukareba ko hari icyo nongera kukubaza, Sitefa? Ubwo inka ikomeze yabire kandi ubwatsi buhari, ngo ntiwabuyiha udatutse Stefano. Aka kanya ikibazo gihari si inka di. Ikibazo gihari ni ikihe se? Nakubwiye ntifata umuhungu wawe umushyire nyina. Akuretse umutima mubi, umwana udaheka akuvuna ate koko? Yewe, mbese ubwo ndi kwigirisha, ntabwo yarayanye none. Vuga ko ari urwango umwanga rutuma udashaka kumureba imbere yawe, naho konona rwose ntacyo yonona. Ko ubizi ko mwanga se, wamujyanye ukamushyira nyina umukunda? Eh? Hari aho yagiye ntahari? N'ubundi nicyo ugambiriye, ariko ndakubwiza ukuri rwose ko uruhira ubusa, ntaho Iki? dutse yazajya rwose. Yewe, ese uramunsindagira ntamushaka kubera iki? Eh? Ntafite nyina, wumva ari imfubyi? None se niba nyina adashoboye kumurera, kuki umubuza uburenganzira bwe bwo kurererwa kwa se kimwe n'abandi bana banjye? Nyina se ubushobozi bumurera buburihe, Sitefa? Eh? Yarabyaye, nta nda agifite, yavuye ku kiriyo, yasubiye mu kazi ke ko gukora amandazi. Ni gute umbwira ngo nta bushobozi afite? Ibyo niwe uzabimenya rero ko noneho afite ubushobozi bwo kurera abana babiri, kuko uko bimeze kose nawe si we wishimiye kuba atabana n'umwana we. Kuki se atabyishimiye? Bimutwaye iki? Eh? Kubyuka yoza akarenge kuko azi ko umwana we aho ari atabwirirwa cyangwa ngo aburare, yabyirengeshwa. Nta mubyeyi washimishwa no kubaho atabona umwana we, Nyiramari. Mbabarira di. Kuba na Dina yarazanywe ndemezo ni uko nta yandi mahitamo yari afite. Umunsi yifatiye umwanzuro rero akambwira ati "Nsubiza umwana wanjye", niho ndemezo azava muri uru rugo. Ariko ngira uransetsa iyo Nadine umugira umwamikazi utagomba kuvunikira abana be, akaba ari njye abareresha. Harya ubundi untegeka gutunga uyu mwana mumubyara mwangishije inama?